I Kanombe mu Busanza, urusengero rwa mbere rumaze gusenywa, mbese rugeze ku butaka hasi. Wakibaza ngo bigenze bite? Ese nurwaye hehe? Kurikira inkuru rero, hanyuma wumve uko bigenze. Hanyuma ni urusengero rwari rumaze igihe kabisa rukora, urusengero rwari rufite abakirisitu benshi. Ni urusengero rwari rumaze gutwara amafaranga atari makeya, ni urusengero rwari rumaze kumenyekana hirya no hino bitewe n'imirimo n'ibitangaza Imana igenda ihakorera. Aho yari yaramaze guhamagara umukozi wayo cyangwa se gutoranya umukozi wayo, ikamugabira umurimo hariya mu Busanza bwa Kanombe. Hey, abantu benshi bamaze kuhamenya, bari bahazi, ahazwi nko kwa Mama Ito. Ni urusengero rwose bari bamaze kumenya cyane rwose kwa Mama Ito. Nta bantu bari muri Kigali ngira ngo batahazi, cyane cyane muri tuno turere tugize umujyi wa Kigali, ariko n'aba.